Yaman, yaman, yaman. Iyi ni inzu y'ibitabo TV nk'ibisanzwe. Tugiye kuri Kacyiru Atelier ya Ipfundo Ati. Tugiye kubasura bagira ibyo badusobanurira mu bishushanyo byabo, ibikorwa bakora, babikora ute. Tugire byinshi dusobanukirwa. Nawe nimba udaho ushaka kumenya galeri biba bimeze bite, galeri ni ibiki, bana natwe muri iki kiganiro usobanukirwe byinshi. Ni inzu y'ibitabo TV nk'ibisanzwe. Twari tuje kubasura, ni inzu y'ibitabo TV. Tugenda dusura abantu bamwe namwe bakagenda badusobanurira ku bintu bitandukanye. Twari tuje kubasura iyi galeri twayibonye. Mbere na mbere yitwa nguki? Ngira ngo hano ni kuri Atelier ya Ipfundo Art Gallery, ariko musanze tudahari. Ngira nk'uko ubibona duhuriye ku muryango, nari ndimo ndamagiza ibikorwa byanjye ngira ngo ndebe ibigomba kujya kuri gallery nkuru, kuko nk'uko nabikubwira ni muri Atelier. So ngira ngo rero niba ntabangamiye cyane mwaba isubiriyeyo, kuko musanze tudahari. Oya, oya. Ntabwo ari iminota myinshi, sinzi kuri buriduhe iminota nk'itanu cyangwa umwe icumi, urikumva? Twihanganire ukadusobanurira ku bintu turi kubonamo hano, izi ziri hafi kuri aya mataburo turi kubona, kuko hari abantu benshi baba badukurikiye dushaka kumenya n'iki, cyane yuko televiziyo yacu ni inzu y'ibitabo, tugomba gusobanukirwa n'abanyarwanda badukurikiye bagasobanukirwa. Sinzi ko rero umunyamakuru ntaguciye mu ijambo cyane, ubundi abashyitsi beza baraduteguza ni mu ruganda, ushobora kuza ugasanga turimo dukora ibintu byacu by'ubugeni, kandi ubugeni buriganwa. So rero ngira ngo tubwizanyije ukuri nk'umunyarwanda mwiza, wazaza wateguje wasirandevu tukagusobanurira. So mu by'ukuri nanjye koko urabizi, nta kiganiro n'ikiganiro cy'iminota mike ugahera nko kuri ibi udusobanurira ibifite, n'iminota mikeya akugenda nsubireyo amara masa nk'abanyarwanda urumva ibyo bintu. Ntabwo ari byiza, dusobanureho utuntu dukeya, ubundi dupange gahunda tuzabagenderere mu buryo bunonsoye, dusobanure byinshi kuri. Ok, ntacyo, reka nk'uko abanyarwanda babivuga rwose tudusubize amara masa. Ngira ngo wenda reka ntangire mbibwira, njye ndi artiste Dushime Alimase. Yego. Nkorera muri Atelier hano Kacyiru, ni ruguru ya TV One gatoya. Yego. Hanyuma ni umwaritiste nk'uko nabikubwiye. Yego. Turi gutangira wibaza utuze ati ni iki. Nk'uko ubireba wowe urabona ari iki munyamakuru? Urabona ari iki? Njye ndabona ari igishushanyo kiriho amahembe n'ibintu by'amabara. Sinzi, dusobanurire. Dusobanurire n'abantu badukurikiye baze kugira ukuntu babisobanukirwaho nabo. So mu nganzo muri Arts dukoramo ibintu byinshi, ndetse by'umwihariko nk'uko turi abanyarwanda twibanda ku muco wacu. Yego. Umuco wacu rero nk'uko tubizi inka ifite ikintu isobanuye kinini cyane. Nubwo twagiye tubona abazungu batuzaniye infirizone n'izindi nka, ariko ubundi iyo tuvuze inka nyarwanda tuba tuvuze inka y'amahembe. Yego. Rero mu buryo bw'inganzo, mu buryo bw'ubugeni butangaje, nibwo twahisemo gushushanya amahembe muri ubu buryo muri icyo twita scripture. Urumva bivuga ngo iyi ni inganzo, ngira ngo uramusukojejeho n'intoki wumva yuko urumva irangi ukajya wabaga nyabije. So rero iki gitabulo cyangwa se igitabulo icyo igamije kugaragaza, igamije kugaragaza umuco wacu wo hambere, umuco wacu w'uburumbuke, kuko amahembe inka bisobanuye uburumbuke. Iyo wabaga ufite inka cyangwa ugamije gutanga inka, no kugira ngo uyihaye niba afite abana bazabarere bakure, niba akeneye kubona amata yabone, niba akeneye kubona amafaranga yabone akomotse ku mata. N'andi magambo, iyi ni tablo ushobora gutanga nk'impano ukayiha umuntu umwifuriza kugwira no kurumbuka. Yego. So ngira ngo rero wenda nk'uko badusabye kubisobanura n'ibindi bikorwa dukora hano, twagenda tubasobanurira bimwe mu by'ingenzi. Badusobanurira nka duhereye aha, ukadusobanurira ndabona ibintu, agacuma, icyansi, umuntu wicaye ariko sinzi niba ari kubuza iki, dusobanurire. Yeah, ngira ngo nk'uko nakomeje kubikubwira, twebwe muri Atelier yacu twibanda kuri Made in Rwanda. Made in Rwanda. Twibanda ku bintu by'umwimerere wacu gakondo. So duhereye kuri table yacu yo hejuru, ngira ngo hari ibintu nk'ibi biri uri kubonaho. Iki ni igiseke. Yego. Ubundi igiseke ni igishushanya, igikoresho abanyarwanda bakoreshaga batanga impano. Yego. So mu yandi magambo, igiseke ni igikoresho ushobora guha umuntu cyangwa se impano waha umuntu, umugaragaza ko nyine umufitiye ibintu byinshi wamuha. Yego. So iki ni igicuma rero. Igicuma cyangwa se akabindi ni igikoresho cyakoreshwaga mu gusangira.
abanyarwanda barasangiraga niba benze umusururu bagasangira niba barenze ubushera cyangwa inzoga bakagenda ahantu hamwe habere ibirori runaka ku musaza ku musozi runaka wenze bakaba basangirira mu kabindi yego hanyuma ikishindi ubona niba uri umuhanga mu bintu by'uburirimbyi kiba kiticembe icembe ni igikoresho cy'umuziki bagikoresha nk'uko bakoresha gitari z'uyu munsi wa none rero ndicyo nacyo ni igikoresho bakora mu bwacu n'izina bakize iningiri iyi niyo yaba yitwa iningiri hagari iningiri bakita icembe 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 rero ni igikoresho cy'umuziki yee so muri rusange iyi tablo nayo ubigikozemo ntabwo iri kure cyane iyi ngiyi cyangwa n'iyi ngiyi ni tablo ishaka kugaragaza uburyo bw'ubusabane umuziki ni igikoresho cy'ibirori hanyuma igiseke ni igikoresho cyo gutanga impano hanyuma igicuma ni cyangwa se akakano kabindi ni igikoresho cyo kugira cyo gusangira byose hamwe iyi tablo igamije kugaragaza ko umuntu wihe nk'impano ugamije gusabana nawe ushaka kubana nawe umwifuriza amahoro umwifuriza kurama so kuri iyi ndere rero nagira ngo nawe ngusobanurireho gatoya urabona ko uno musaza wacu hambere yicaye kwibuye ingira ngo iri ngiri nibe y'igitare abantu baba baragenze mu ntara babizi cyane urasaba kugira ngo dukwikira akaza kuri yes iriwe rero yari yishoyeho arimo aravuza umwironge yego niyo ni magambo yari ameze nk'uri gutanga impuruza cyangwa se nk'utanga ubutumwa so rero mu yandi magambo iyo umuntu afite ubutumwa ashaka gutanga ugafata iyi tablo ukayiha impano umuntu ukunda ufite indi mesaje iri behind abona ko byanga bikunda hari ikindi kintu cyiza uri kumwifuriza hari ubundi butumwa uri kumwifuriza niyo mpamvu twahisemo gufata uyu musaza wacu wo hambere mubona ko anakuze cyane agamije kubwira urubyiruko kubwira abakiri bato bati muritonde bana banjye hariyo ku musaza Rugamba Sipiriyani wabwira ati muritonde bana banjye ibyo biga kubana neza n'abana amahoro yego kugira ngo abwire urubyiruko abwire abana be abwire abuzukuru be ababwire ati bana banjye muritonde murabane neza n'abana amahoro murageka kagabuye yego so ngira ngo rero nk'uko dukora tablo akenshi tuba turi kuzikorera abantu bashobora gutanga impano yego tuba turi gutekereza ngo se utanze impano uyihaye yayakira ati ni wowe butumwa utanze iyi ni impano umuntu mukuru ashobora guha umwana agamije kumubwira ngo mwana wanjye umve icyo umukuru avuga ngo ijambo riramukunda so ngira ngo urasobanukiwe rero yego so twakomeza twayivuzeho twavuze ko ari amahembe hanyuma tuvuze kuri iyi gatoya iyi ni tablo uretse sinzi naguciye mu ijambo duhere kuri iki kinini kimbona ari kinini kigaragara cyane duhereho aricyo duhereho ngira ngo wenda nk'uko twaberegetseho n'iyi tablo sorry twatwangije ariko iyi tablo nini ku bantu bafite ibikuta binini byo mu nzu ku bantu bakunda umuco nk'uko twabivuze iyi tablo ikigaragaza ni umuco wo guhamiriza ubundi u Rwanda rwa kera rwagiraga intore intore zabaga zisasurukiraga umwami zikajya kubyinira umwami zikishimira insinzi y'urugamba rwabaga rwagezweho rero intore zimwe mu bintu byagaragazaga mu bimenyetso by'intore ko ari ukwambara amayugi so kugira ngo urabona ko ibi ni ibirenge by'ababyinnyi ibirenge bimeze neza cyane abantu ba kera barakuraga bari barebare buriya umuntu uri muremure aba afite n'ikirenge kinini cyangwa kirekire hanyuma aya ni amayugi akoze mu buryo bwa dekoro kugira ngo niba ubireba neza urabona ko ukuzeho wakumva ari ibintu bifatika ariko mu by'ukuri ni ubwoko bw'ingabizo so kugira ngo rero nicyo imezira iramezira ibyishimo nk'uko twabivuze intore zijya kubyinira umwami zijya kubyinira abakuru mu gihe cy'ibyishimo ntabwo intore zikora mu gihe cy'icyunamo zikora mu gihe cy'ibyishimo rero iyi ni tablo nziza washyira ku rukuta rwawe urukuta rugasa neza umuntu yaba arimo ntabwo icyo areba ntarebe hasi ahubwo akavuga ati hari ibyiza nyaburanga bishobora kureba reka twibutse umurage w'abakurambere bacu ndasobanukiwe ngira ngo wenda uyu musaza ngira ngo uramubona mwitegereje neza urabona ko ni umuntu abakuru niba bavuze ngo cyangwa se abahanga mu bya siyansi bavuga ko ubundi turabishywa bize inyamaswa yego uyu mwishywa wanjye rero sogokuru wanjye mu bishywa banjye ni ingagi ingagi ariko ijye imeze neza ngira ngo igihugu cyacu ni igihugu cy'imisozi miremire kimwe mu bintu abazungu cyangwa se abantu bo hanze bakundira u Rwanda ni uko bifite inyamaswa z'ingagi zo twita gorilla mountain zitaba henshi mu isi niyo mpamvu twahisemo kudekora ingagi muri ubu buryo bw'ingagi isanzwe ariko burimo ati nk'uko twabikubwiye ati ni ubugeni ubugeni ni inganzo inganzo irangwa na creativities yego creativity na innovation
So twafashe rero mu bigo bwa nyabwo kugaragaza ingagi ikuze ingagi kandi isigasiwe urumva ntabwo tugomba kwangiza ibidukikije udukikije harimo n'ingagi harimo n'amashyamba no mu bigo kugira ngo tugaragaze ko duhaye gaciro ingagi twahisemo kudesigninga ingagi ikuze kugaragaza ko izo ubwazo nizo zaremye tuzihaye agaciro yego so ngira ngo nikigaragaza rero ingagi igaragaza ni isinombri z'u Rwanda Rwanda nk'igihugu cy'imisozi miremire igihugu gituyemo n'ingagi yes yeah kugira ngo wasobanuke yego sawa nigeze kuyindi ehe tutagiye kure wansobanurira n'ingi ndabona umuntu uza nk'uryamye afite ari gusobanurira nyine muri make wowe ngira ngo baratagiye amagambo menshi ubundi cyiza cy'ubugeni buri sobanuro bwabo niba ubireba neza ino mubyeyi mama wanjye ndumva cyanze ni mama wanje yambaye nk'ababyeyi ari kwije ubundi ababyeyi bo hambere baramaraga bakikwiza n'abo batandukanye nabo muri iyo minsi basigaye barataye umuco hanyuma uyu mubyeyi wanjye aricaye ku karago n'ubireba neza yicaye ku karago hanyuma afite igisabo ese igisabo gikora iki uyu mubyeyi nyuma yo gutunga no gutunganirwa nyuma yo kugira inka zikaruruka zikabyara inka zatanze umusaruro zitanga umukamo zitanga amata umubyeyi wanjye rero arimo aratandukanya amata n'amavuta icyo twita gucunda mu kinyarwanda hanyuma ibibindi ubona ku ruhande umubyeyi yari ari muri salo yicaye hanyuma muri salo yari adekoyemo migongo migongo nabyo ni imwe muri dekorasiyo za kinyarwanda ngira ngo nuko wenda mwadusuye muduturuvuye ubundi mu biro dukora hano kuri atelier yacu ni migongo ibamo muramase muduteguje cyangwa se mugiye kuri aho dukorera hanyuma aho turuzi kubagana niba ngombwa mwayisanga nguke mu ijambo wasobanura kuri iki kintu warukomejeho cy'imigongo ari abantu badukurikiye badasobanukiye imigongo ni iki ni ubugeni bumeze ute ngira ngo iyo tuvuze ubugeni tuba tuvuze ibintu byinshi tuvugamo umuziki tukavugamo ubuhanzi muri rusange tuvugamo guhimba gukoresha intoki ubundi abazungu babyita handicraft rero muri handicraft icyo twita imigongo ni bimeze nka tablo urumva ni ibihangano bimeze nka tablo ariko bikoze mu mase y'inka bikoze mu mase y'inka rero imigongo nayo ikoreshwa mu kudekora inzu ikunze kubikozwe mu mabara menshi atandukanye ariko icyo wamenye nuko ibiremetse mu mase y'inka yego hanyuma hari n'ibindi bintu byitwa ari imikeka ari imisambi urumva byose ni ubugeni ubugeni ni ibintu byinshi cyane bitandukanye so ngira ngo urabona ko uyu mubyeyi wacu yiteze urugori urwo ni umwambaro w'ababyeyi bo hambere afite urunigi mu ijosi na rwo ni umwambaro mwiza w'abantu nyine baberewe bafite dekorasiyo nziza yambaye ibikomo uyu nawo yari umwambaro w'ibyishimo umwambaro w'ibyishimo cyangwa se umwambaro w'uburumbuke hanyuma afite n'igisabo nk'uko twabisobanuye hano hejuru arimo aracunda gucunda rero cyangwa igikorwa cyo gufata amavuta ukayatandukanya n'amata hanyuma ayo mata yasigaraga bahitaga amacunda hanyuma ayo mavuta nayo akifashishwa mu bindi birori bitandukanye cyangwa se mu guteka mu kwisiga mu kuvura uburwayi butandukanye yego icyo twagaragazaga aha rero ni uko niba wenda nk'umuntu yakoze ubukwe niba umuntu yakoze ibirori bitandukanye ukamuha impano ubugira ngo umwifurize ubuzima umwifurize amahirwe kubera yuko ayo mavuta icyo yifashishwamo ni ukuvura abantu ni ukugaburira abantu hanyuma bakagira ubuzima bwiza yego nsanga hano hari tablo ziri inyuma yawe ngira ngo wenda tuza kuba turi no gusoza twagutindiye wihangane ariko ugiye kuzidusobanurira zose ngira ngo twahera ya ngo wenda ni ibintu bitangaje cyane kubona ikintu urusanzwe ubona mu mashusho muri televiziyo ku mafoto aho kubyibaza ngo wowe rero gishobora kuba design kigashushanywa rero iyi ni liyo cyangwa se intare umwami w'ishyamba ubundi bavuga ngo umwami w'ishyamba ahantu ari araganza aratonoma izindi nyamaswa zigahunga ziri hafi aho ngaho zikishakira ubuzima zigahunga zikajya kure rero iyi ni intare ikuze igeze mu minsi se y'izabukuru irimo iratora umugara ibwira izindi nyamaswa ati ndacyafite akabaragabasha ndacyakomeye ndacyafite ubuzima zigahungabana ubundi iyi tablo ishushanywa n'ikimenyetso cy'ubudahangarwa umusore uyifite mu nzu yagira ngo yereke abandi bantu yuko ntagaracika intege
magara w'umusega magara y'abayankare imana gusaza karisha uracyabakana uracyafite imbaraga abavuga ni baciceke uracyafite imbaraga zo kugira ibintu biremereye ikora so ngira ngo niki bwo busobanuro bwa bukomeye ni ikimenyetso cy'ubutsinzi ni ikimenyetso cy'ubutware ni ikimenyetso cy'imbaraga noneho ariyo nakunze kurusha izindi ariyo yinge uri budusobanurire neza ngo rero tableau zacu nanga zikora muri ubu buryo bwawe tableau yacu ifata neza bigengesereye nko kuyizi ko ifata amagi cyangwa amata utagomba gukora ibintu bisukanye n'amategeko nta kibazo twayisubiza hariya rero iyi tableau wenda tuyivuzeho mu buryo bwimbitse nuko first of all ni commande ya numukobwa mwiza watugendereye yifuza ko tumuremera inshuti ye atuzanira ifoto ye hanyuma icyo twakoze twirefeye kuri iyo foto y'umukobwa ndabumva ko yoni umukobwa mwiza muremure ufite ijosi ryiza afite maso heza ufite ku mutwe heza urumva twirefera kuri uwo mukobwa hanyuma dushyiramo na art yego ubona ko bwo art ni creativities ibyo amaso yawe atigeze kubona n'amatwi yawe atigeze kumva nyamujya muri arts urabihasanga so ngira ngo nibyo bintu rero byiza ubona nabwo bwiza butatse uyu mukobwa ubona ni umwari ubereye igihugu ubereye umugabo ubereye abanyarwanda ngira ngo nawe ushatse wagira uko ubigenza ukamuzana ifoto yawe tukavugana amafaranga ntabwo duhenda kandi nakurema ukagenda ukadekora muri salon iwawe n'abadukurikiye barabyumva turi kuri televiziyo ndagira ngo turi buze gusoza uratanga nimero zawe nyereka ko abantu bazaza guhamagara ni benshi feedback uzayibona twakomeza nanga narindi gukora muri tablo wane nako byemewe yego ngira ngo itabyo ngiye kuyivugaho ibyishimo birandenga ariko nkongera kugenda n'agahinda kubera yuko artiste wayikoze ni mugenzi wanjye dukorana akazi hano ariko nahoze ba frere mu kazi mukuru wanjye nk'uko nazi ngo muri tablo zina nawe bakuru wanjye bazikoze ariko uyu ntakiri mu buzima imana imurakiye mu bayo yaragiye ariko nk'uko ubibona ngira ngo abakuru bazi tubita urujyo urujyo ni igikoresho bakoreshaga bari kuvoma cyangwa se kudaha nk'umu gihe wenda twenze nk'umutobe ushaka kuwuvana mu muvure ugira ahandi hantu ubushyira bakoreshaga urujyo nubwo uru rugi twakoresheje design ijya kumera nk'ineza nk'agaseke hanyuma dufata ibindi bikoresho bindi bimeze nk'uducuma urumva tuza gusuka ya mata mu rugyo ntabwo ari mu rugyo iki gikoresho kangerageze gukurura intekerezo ko nyine umwaritiste ntabwo twari turimo gishushanya ariko ngenekereje urabona yuko utudahisho dutatu twashyiraga mu gikoresho kimwe yego ubundi abizera imana bizera gatatu nk'umubare w'umwuzuro w'ibintu byuzuye bidacagase rero hifashishijwe ibikoresho bitatu mu gusuka mu gikoresho kimwe kugira ngo bagaragaze umwuzuro wabyo yandi magambo iyo abantu bahuje imbaraga bagamije kugira ngo bagire ikintu runaka kimwe bakora ariko kigire kuzuma kiri gucagata kizira inenge bifashisha iki gihangano cya nyakugenda Arsene Imana imwakire mubaye nari mwakire ngira ngo tukiri gukomeza izindi twagiye tubona zitandukanye nubwo ari nyinshi zose tutazinyuramo tugenda tureba mu z'ingenzi yewe maze icyo ushaka ndagusobanurira ngira ngo watwegereza iyi hafi aha yego ukayidusobanuriraho mushaka gusobanukirwa ndabafasha ubwira abanyarwanda ko ibyiza rwose biba hano ushaka kugira icyo amenya ushaka gutaka inzu ye ushaka gukora ubwiza salo yawe ikaba nziza ikaba ahantu umuntu agera akaruhuka akagira amahoro hanyuma ngira nk'uko mubizi u Rwanda rwacu ni rwa Gasabo yego iyo tuvuze u Rwanda rwa Gasabo rero tuba tuvuze u Rwanda rugari u Rwanda rwaguka u Rwanda runesha ubundi kera abakuru baravuga ngo ni ukwanda kwanda ni ugukura no kwaguka hanyuma cyangwa se iki giseke cyacu rero ni ikimenyetso nk'uko twabisobanuye kare cyo gutanga impano yego cyo gutanga impano cy'uko abanyarwanda baragenderana abanyarwanda bagira ibyishimo n'ibirori hanyuma mu gihe cy'ibyishimo bagahuza umutima mu gihe cy'akababaro bakabana rero mu gihe cy'ibyishimo niho abanyarwanda bafata ibishyimbo bejeje bafata amasaka bejeje bafata ingano bejeje umusaruro wabo bagashyira mu giseke imbere banyuze bagashyiraho bakunda aho bashyigikiye abo banyine nabo bakababwira ati muzagende muhirwe
muzabe ubuzima bwiza bwuzuyemo amahoro ntuzagira inzara ntimuzagira inyota ngira ngo iyi tableau mu buryo bwa artist nicyo ishatse kumenyesha ngira ngo biratunabyaguye turi mu karere ka Gasabo hano muri Kacyiru iyo tuvuze Gasabo iyo tuvuze u Rwanda twumva nyine umwuzuro w'ibintu cyangwa se tuvuze igihangano kigamije kugaragaza umuruko w'amahaye impano kandi wivanye ku mutsima wubashye igihugu wubashye umuco wacu nyarwanda nk'ubu hagize umuntu kwaba yagikunze byamusaba iki kugira ngo yegukane ikintu cyiza nka gutya iyi design imeze gutya byamusaba iki yayikunze abi cyangwa imeze nkayo byamusaba iki twebwe icyo dukora dukorera abanyarwanda ndetse n'abandi batubizi ntabwo isoko ryacu riri limite cyane ku banyarwanda n'abandi abazungu abanyaburayi abanyamerika n'abandi bo muri Afurika baradukontakta cyangwa se bakanatugenderera hanyuma hano turi ni kuratiriye kuratiriye hemeza nko mu ruganda niho ibintu bikorerwa ariko dufite na shop muri iyo shop abashaka kugira ibyo bagura niho bagana cyangwa se waba ushaka kuduha komanda ufite ikintu cyiza wabonye ahantu runaka wagiye ahantu muri tabula yikunda wifuza nawe ko bayigukorera ese ufite ikintu utekereza mu nzozi zawe hari abantu baba ari abartiste bafite ibintu barota ariko batazi kubikora iki kintu rero tukakitubwira niyo cyari kimeze nk'inzozi tugufasha kugisobanura tukagishyira mu bifatika ndetse ushobora ndetse no kuba wenda wadusuye ukagira iyo ubona ugayikunda ukatubetse iyi ngiyi nangahe nta biciro duhenda turanegosiya ikigamijwe si uguhenda abantu ikigamijwe no kugira ngo umuco wacu wogere ikigamijwe no kugira ngo abantu bagire ibitekerezo byagutse ibitekerezo birimo ubuhanzi umuntu ye kwicara mu nzu ye saro ipima metero imikorere eshanu nta kintu kiriho yicwe n'irungu nyamara ashobora guhumura ku ndi impano impano ifite igisobanuro kizima impano idasaza kugira ngo hari tablo zimwe na zimwe twagiye tumanika mu mazu y'abantu bakomeye ikaba imaze imyaka irenga irindwi umunani icumi nta kintu iraba urasobanuye ngo iyi ni impano itari umugabo atuma umuntu agahita wibagirwa ahubwo ni impano uha umuntu urukayibonye akakwibuka kugira ngo niba uhaye umuntu aka gaseke akoze ubukwe nagira umwana w'imyaka cumi n'itanu azamuye se mama iriya tablo yavuye yewe umwana wanjye itabura yavuye kwa marume cyangwa kwa mwishywa wawe icyo kintu nyine gitumye kuko ari impano idasaza yongera kuzirikana neza wamugiriye mu myaka yo wa mbere kandi mbona yose neza yiturwa intege.